nitwa Pasteur Rukundo Silverie nkaba umukozi w'Imana ukora mu itorero rya ADPR Mwoko mu itorero rya Kaboshya niryo nyobora nifuje kugira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana muri uyu mugoroba usanga mu gitabo cya Mose kitwa Kubara ibice bya 23 n'umurongo wa 8 tugeze ku murongo waho wa 10 aravuga ko nitegeye ubwo bwoko ndi hejuru y'ibitare nkabwitegera ndi mu mpinga z'imisozi dore n'ubwoko butura ukwabwo ntibuzabarwa mu mahanga ninde wabasha kubara umukungugu wabwo ubwoko bwa Yakobo cyangwa ninde wabasha kubara igice cya kane cy'Abisirayeli icyama nkipfira nk'uko abakiranutsi bapfa iherezo ryanjye rikaba iryawe ndagira ngo tuganire kuri aya magambo aboneka muri iki gitabo ni kimwe mu bitabo Mose yanditse bitanu cyitwa Kubara harimo ijambo rimwe natekerejeho muri uyu mugoroba numva twaganiraho rivuga ngo iherezo ryiza ndagira ngo tuvuge ku kintu bita iherezo ryiza ni ukuvuga ko ikintu cyose kigira itangira ryacyo kandi kikagira n'iherezo uyu muhanuzi yasabye iherezo ryiza nyuma yuko ashatse kuvuma Abisirayeli ntabibashe ariko yifuza ko yazagira iherezo impamvu yifuje ko abakiranutsi yararebye bityo nanjye Imana ikazana iherezo ry'ubwoko bw'abakiranutsi ku rwanda rw'abakiranutsi bazagira iherezo ry'abakiranutsi iherezo ni ikintu dukwiye guharanira kandi tugaharanira ko tuzagira iherezo ryiza kuko akenshi na kenshi iyo tuvuga iherezo umuntu abantu benshi bakunda gutinda cyane cyane kwitangira kurenza uko batinda ku iherezo ariko ubundi iherezo nibyo dukwiriye gutindaho kurenza uko twatinda kwitangira Imana ishimwe kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro uyu mugabo Balamu yifuzaga iherezo ryiza iherezo nk'iry'abakiranutsi iherezo nk'iry'abana b'Imana nubwo yifuje iherezo ryiza Bibiliya itubwira mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ibice byaho 2 n'umurongo waho wa 14 katubwira ngo yashyize igisitaza imbere y'Abisirayeli kugira ngo barye intonorano kandi basambane Bibiliya ikavuga ko yagize iherezo ribi hari ubwo umuntu yifuza iherezo ryiza ariko bitewe n'umutima we n'ibitekerezo bye bikamuganisha mu iherezo ribi Bibiliya ikatubwira ko Abisirayeli bari mu butayu ibyo atashoboye gukora mu Bisirayeli ngo abavume imivumo yumvaga yateguye n'ibyo yifuzaga kubera gukunda amafaranga ruswa n'irari ryo gushaka kuba umuntu ukomeye byamuzaniye ibyago bikomeye cyane abamowabu bakambara utujipo tw'impenure kandi bagatumira Abisirayeli bakajya bajya mu minsi mikuru ibyo byazaniye Abisirayeli kugwa mu mutego wo kuyoka ibigirwamana kubiterekera kurya intonorano ndetse no gusambana n'abamowabukazi bituma urugendo bagombaga gukora ruba ruhagaze icyo gihe Imana ibateza mugiga kugeza ubwo Imana yafashe umwanzuro ivuga ngo buri mwisirayeli wese narebe uwakoze icyaha amwice kuko Imana ibabaye kandi itegeka ko abantu bagomba kubambwa bagomba gushyirwa ku rubambo kugira ngo umugiga ihagarare Fenihasi umukozi w'Imana wakoreshejwe n'Imana niwe warwaniye ishyaka Uwiteka Imana bituma Imana yunamira icumu iravuga ngo irirahiye Fenihasi azaba umutambyi iteka kuko yarwaniye Imana ishyaka iherezo ryiza uyu mugabo Balamu ntabwo yigeze agira amaherezo meza nubwo yari yabisenze agasaba Imana ngo Imana izamuhe iherezo ryiza hari igihe umuntu atangira neza ariko agasoza nabi Bibiliya nanone yongera kutubwira mu gitabo cy'umuhanuzi Yesaya ibice bya 39 guhera ku murongo waho wa mbere akatubwira amateka y'umugabo bita Hezekiya uyu mwami Hezekiya yasabye Imana ngo yunamure kuko yari amaze igihe kinini arwaye uburwayi yari arwaye bwa kanseri yenda gupfa Bibiliya iravuga ngo Uwiteka Imana mutumaho umuhanuzi
aramubwira ngo genda utegeke iby'urugo rwawe kuko ugiye gutanga ugiye gupfa. Hezekiya ngo yerekera imbere arasenga aravuga ati mana wibuke ko narenganiwe abarengana hacira nkaca imanza zitabera none wibuke amasengesho yanjye wibuke ibyo nakoze. Imana yumvishe gusenga kwe no gutaka kwe yumvishe n'ibyifuzo bye ibwira umuhanuzi ngo genda umubwire ku myaka yawe y'uburame bwawe nongeye imyaka 15. Icyo cyari ikintu kidasanzwe, cyari igitangaza kidasanzwe kongererwa imyaka 15 wari urwaye. Umuntu wari urwaye kanseri yarageze igihe cyo gupfa Imana ikamwongeraho imyaka 15 ntabwo ari ikintu cyoroshye. Ariko Hezekiya muri iyo myaka yongerewe y'uburame yakoze iki? Twibuke ko muri uyu mugoroba ijambo rikuru dufite ni iherezo ryiza. Bibiliya iravuga ngo abami umwami wa Babuloni amaze kumva ko Hezekiya yakize kanseri yamutuye amaturo amuzanira ifeza amuzanira izahabu amuzanira ibikoresho byiza bimunejeje. Abo bashyitsi bageze mu rugo iwe icyo yakoze ni iki? Ngo yaberetse intwaro abereka umutungo ibyo mu nzu ye byose arabyerekana. Umuhanuzi Yesaya aje gusura umwami Hezekiya aramaza ngo abashyitsi baje waberetse iki? Arasubiza ngo nta kintu cyo mu nzu yanjye zaba intwaro naziberetse yaba amafaranga nayaberetse yaba izahabu nabiberetse byose nta na kintu na kimwe ntaberetse. Umuhanuzi aravuga ngo kubera ko ibyo wabikoze gutyo mu bintu waberetse byose nta kintu na kimwe kitazanyagwa. Ari abana bawe bazanyagwa, ari umutungo wawe uzanyagwa, ari Abisirayeli bazanyagwa bajyanwe mu mahanga. Hezekiya aho kugira ngo yumve bimubabaje ahubwo aravuga ngo ntacyo kubera ko ku ngoma yanjye hazaba amahoro. Imana idufashe kandi Imana yacu tugire neza. Umuntu yakwibaza ngo mbese iyi myaka y'inyongezo Hezekiya yayikoze ni iki? Ariko Bibiliya ikatwereka ko ibyo yayikozemo ni ibyo ngibyo. Wakumva ngo weho ubwawe uzabaho neza ariko urubyaro rwawe ruzabaho nabi, mbese ubundi ibyo ntibyashavuza umuntu bikamutera agahinda? Twebwe dukwiye guharanira kugira iherezo ryiza, iherezo nk'iry'abana b'Imana, iherezo nk'iry'abakiranutsi. Imana ishimwe cyane kandi Imana yacu ihabwe icyubahiro. Muri ibi byanditswe byera tubonamo amagambo meza yerekana abantu b'Imana bagiye bagira iherezo ryiza, iherezo nk'iry'abana b'Imana, iherezo nk'iry'abantu basenga. Ariko Bibiliya ikatubwira nanone n'abagiye bagira iherezo ritari ryiza. Salomo amaze kwima ingoma yakunze gusenga. Bibiliya itubwira ukuntu yatanze ibitambo 1000 akajya ku kanunga karusha utundi tununga ubwiza k'Igibeyoni agasenga, ndetse kugeza ubwo Imana imubwiye ngo gusenga kwawe kumvikanye n'ibyifuzo byawe byumvikanye, musaba icyo ushaka ayisaba ubwenge. Ariko Bibiliya ikatubwira ukuntu nanone yagiye agira intege nkeya akazana abagore batandukanye, ndetse aba bagore azanye bakamushyira mu mutego, bakamugusha mu mutego wo kuyoboka ibigirwamana. Ibyo byagiye bizanira ubwoko bwa Isirayeli intege nkeya kandi na Salomo nawe ubwe bikamuzanira intege nkeya. Biradusaba rero kugira ngo duharanire kugira iherezo ryiza. Iherezo ryiza, iherezo riruta itangira. Niyo mpamvu dukwiye kubiharanira kandi tukabirwanira kugira ngo tubigereho. Pawulo abivugaho neza cyane mu rwandiko yandikiye Timoteyo rwa 2:4-6. Aravuga ngo narwanye intambara nziza, narinzi ibyo kwizerwa, ibisigaye mbikiye ikamba ry'ubugingo ry'umucamanza utabera azampa kurya munsi. Urumva yavuga kurwana ni uko ari umuntu ufite icyo yaharaniye, afite n'icyo ashaka kugeraho, afite ahavu, afite n'ahajya. Bivuga ngo mu ntambara zacu turwana dukwiye kurwana urugamba, ariko urwo rugamba rutuganisha kugera ku iherezo ryiza. Bibiliya nanone yongera kutubwira amagambo y'igisambo cyabambanywe na Yesu ku musaraba. Akanya gatoya cyamaranye na Yesu, hari amatsinda menshi y'abantu batandukanye. Bamwe barimo baseka Yesu bavuga bati yakijije abandi ariko we ntabashije kwikiza. Niba ari Imana koko, akaba ari umuntu ushobora gusenya urusengero, yavuye ku musaraba natwe tukamwemera. Ariko igisambo kimwe kiravuga kituma mwikomeza kumubabaza, mwikomeza kumutera agahinda. Uyu nta cyaha yakoze, ni umukiranutsi. Twebweho turazira ibyaha twakoze, ariko uyu mukiranutsi w'Imana nta cyaha yakoze. Noneho icyo gisambo
kivuga amagambo akomeye kiravuga ngo mwami ndagusabye uzanyibuke mu bwami bwawe. Yesu agishubije amagambo meza arakibwira ati wehoho turi bubane muri paradizo y'Imana. Igisambo kitigeze kivuga ubutumwa mbere cyari gisanzwe gifite amateka yo kwiba, kwica ndetse no kurimbura cyari baragishyize mu mwanya ruharwa, ariko akanya gatoya gusa kibonanye na Yesu ku musaraba bituma kigira iherezo bidasanzwe. Yesu arakibwira ngo weho turi bubane muri paradizo, bivuga rero ngo iherezo umuntu ashobora gutinda mu bintu agakwabya no mu byaha agakora ibyo gukiranirwa, ariko Imana kuko ibimufiteho umugambi akazagira iherezo ryiza nk'iry'abana b'Imana. Ariko nk'abantu b'Imana dukwiye kubizirikana ndetse tukabitekerezaho neza, tukifuza kuzagira iherezo ryiza nk'iry'abana b'Imana. Ariko imyaka tubamo hano muri ubu buzima hano ku isi ni imyaka mikeya cyane. Bibiliya itubwira ngo niyo myaka tubamo hano ku isi yuzuye umuruho. Dukwiye rero guharanira kuzagira iherezo ryiza kugira ngo dutegure ejo hacu hazaza. Bibiliya ikatubwira ngo tuzabaho iteka n'iteka. Abantu bemeye Imana, bakubaha Imana, bagakora ibyo gukiranuka, Imana ikabaha ubugingo buhoraho, bazabaho iteka n'iteka. Dukwiye rero kumenya ko ako kanya gatoya tumara hano ku isi dukwiye gukoramo ibyo gukiranuka kugira ngo bizaduheshe kubaho igihe cy'iteka dufite ubugingo buzima kandi turiho mu buzima butagira iherezo. Biradusaba rero kugira ngo duharanire kuzagira iherezo ryiza. Ndagusaba weho wumvishije iki kiganiro kugira ngo uhindure imyitwarire. Ubuzima ubamo nibwo buzaguhesha kugira iherezo ryiza. Niba bwiza, wubaha Imana, ukunda Imana, ukora ibyo gukiranuka bizaguhesha kugira iherezo ryiza. Ariko niba usuzugura Imana, niwubaha Imana, ntuce bugufi, ntukorere Imana, ukabaho uri ikigenge, ukora ibyo wumva umutima wawe ushaka, birakuganisha kuzagira iherezo ribi. Imana idufashe. Birashoboka ko waba waracogoye mu gusenga no mu gukorera Imana. Baraki ashutswe n'uwo bita Balamu aravuga ngo Mana uzampa iherezo ryiza, iherezo nk'iry'abana b'Imana. Ntiyabigezeho bitewe n'ibyo yari ararikiye. Abantu bararikiye ibintu byinshi kandi bibabujije gukomeza urugendo, bibabujije gusenga. Uyu muhanuzi yagushijwe n'amafaranga, agushwa n'izahabu, agushwa n'ibyo areba, yumva ko baramuhazamura mu cyubahiro gikomeye cyane, aragwa ava mu masezerano y'Imana. Ese aho weho ntiwaba waracitse intege bitewe n'ibyo wagiye unyuramo, n'ibyo amaso yawe yabonye, n'ibyo amatwi yawe yumvishije? Ndagukangurira kugira ngo wegere Imana uyisabe, nawe ushikame uvuga uti Imana ndagarutse ngirira neza, maze ubwo Yesu ari hafi kugaruka azaguhe kugira iherezo ryiza. Murakoze, Imana ibahe umugisha. Yari Pasiteri Rukundo Silverie ADPR Kaboshye. Reka dusenge tugusaba kugira ngo ube mwene Data mushiki wacu wumvishe ijambo ry'Imana muri uyu mugoroba, ukaba wumva hari icyo bikoze ku mutima wawe. Tugusabira kugira ngo Imana igufashe, ikwambike imbaraga, wowe urwana intambara, wowe urwana urugamba. Reka dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, turagushimiye ko ijambo ryawe rifite imbaraga zo guhindura imitima no guhindura ubugingo. Turasabiye mwene Data, turasabiye mushiki wacu wumvishije ubutumwa n'abazumva ubutumwa kugira ngo bugire imbaraga kandi buhindure imitima, kuko wifuza ko twagira iherezo ryiza, iherezo ry'abana b'Imana, tukazabana nawe mu bwami bwawe. Urakoze kuzajya ukomeza kudufasha, urakoze ko witeguye gufasha imitima, urakoze kuko witeguye gufasha buri muntu wese wumvishe ijambo ryawe, urakoze ko witeguye gukomeza gufasha umurimo wawe no gukomeza guhembura ubwoko bwawe. Urakoze kumvisha gusenga. Byose tugombaje Imana mu izina rya Yesu.